Muraho neza mwese? Reka nizere ko mumeze neza. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cy'ingenzi cyane mu buzima bwacu bw'umwuka. Tugiye kuvuga ku ijambo joy. Akenshi tumenyereye ko ijambo joy ari ijambo ry'icyongereza risobanura ibyishimo. Ariko nanone ni ijambo ry'impine risobanura Jesus, others and yourself. Ese ibi bivuze iki mu buzima bwacu bwa gikristo? Uramutse wumvise iyi video igufashije, usige like na comment ndetse uyisharinge na bagenzi bawe, ntibibagirwe no gukora subscribe kuri channel yacu. Reka dutangire. Icyambere ni Jesus cyangwa se Yesu. Iyo Yesu ari we dushyira ku isonga, ari we uza imbere mu buzima bwacu, ibindi byose bigenda neza. Yesu ubwe muri Bibiliya yaravuze ati, uzakundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Turabisanga muri Luka igice cya 10 umurongo wa 27, Mariko 12 umurongo wa 30 ndetse na Matayo 22 umurongo wa 37. Hanyuma iyo dushyize Yesu imbere, tugendera mu bugingo, tukagendera mu mahoro ndetse n'umunezero by'ukuri. Naho icya kabiri ni others cyangwa se abandi. Ubuzima bwa gikristo ni ugukunda abandi no kubitaho. Muri Bibiliya Yesu nawe yaravuze ati, uzakunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Biri muri Matayo igice cya 22 umurongo wa 39, Luka 10:27 ndetse na Mariko 12:31. Kwita ku bandi niyo nzira nyayo yo kwerekana ko dufite urukundo muri twebwe kandi rwa gikristo. Niba dushaka ibyishimo nyakuri, tugomba kwibuka ko tugira uruhare mu gutuma abandi babaho neza, bishimye, haba mu ijambo ry'ihumure tubabwira, haba mu kubafasha nyine, cyangwa se no mu kubasengera. Ugasengera abandi ugahora ubasabira. Icya gatatu ni yourself. Ni wowe ubwawe mbese. Iyo umaze gushyira Yesu ku isonga, ugafasha abandi, nibwo nawe ubwawe ubona ibyishimo byuzuye kandi by'ukuri. Bibiliya naho irahavuga iti, hano mu Migani igice cya 11 umurongo wa 25 haravuga ngo, umunyabuntu azabyibuha kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Ni iby'agaciro kugira Yesu Kristo mu buzima bwawe, ariko nanone ukaba ari we ushyira imbere kurusha ibindi byose. Icya kabiri, kwibuka gushyira imbere bagenzi bawe. Nawe ubwawe ubona amahoro n'umunezero bisesuye. Murabizi ko no mu buzima busanzwe urabizi neza ko iyo ufashije mugenzi wawe yari afite ikibazo ukamufasha, ukabona yishimye ku bwawe, afite ibyishimo ariko nyine byaguturutseho kubw'ikintu cyiza wamukoreye. My dear, nawe ahura ubwawe wumva wishimye pe, nawe ubwawe ukumva birakunejeje. Tubonye ko joy nyakuri cyangwa se ibyishimo nyakuri biva mu gushyira Kristo imbere, ari mu buzima bwawe imbere ya byose, gufasha abandi bigakurikiraho, hanyuma nawe ubwawe ukabona ibyishimo nyakuri. Tekereza kuri iri jambo joy buri munsi, nibyo bizakuzanira ibyishimo n'amahoro n'umunezero bitarondoreka. Kristo azabona ko ufite n'umutima w'urukundo, nawe ubwe agushyigikire. Video ni ahangaha tuyisubikiye, tuyifungiye. Ntiwibagirwe gukora like, comment, share, kuyisharinga bagenzi bawe ndetse no gukora subscribe kuri channel yacu, tujye tubana no mu bindi biganiro tuzagenda dushyiraho. Imana ibahe umugisha. Mwakoze cyane kubana nanjye muri iyi video.